umuhanzi ni Diamond Platnumz kutoka mu gihugu cya Tanzania. Akarimbo yise Nawaza ati ndatekereza. Sebye byamugendekeye bite? Umuhanzi ati Nawaza ndatekereza. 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 Bagenzi hari ibibazo bikwanya byinshi na ukicara ugatekereza. Ati ndatekereza. Ndatekereza. Isebye byamugendekeye bite? Reka twumve ubutumwa mu ndirimbo. Ati ndatekereza ese buriya mak rug aramutsagarutse. Ese umuziki w'iki gihe yari kuvuga ko iki? Ati gusa maze kubona yuko abantu nta keza kabo. Kubera yuko umwana wirereye ni ubusengera igihe urwaye. Ndatekereza ese Vani na Elizabeth ko afite clip maze igira guca ibintu. Bavuga yuko bafite ubukwe, ese ubukwe buzaba cyangwa se bizananirana? Ndibaza amanywa nijoro ariko igisubizo sinkibona. Ahubwo bagenda badutuka, ese turi abasazi? Ibintu byaraducanze. Ndongera nibaza nyakubahwa Kimambi yaza kuzamuka bihagije, ese nari kumenyekana cyangwa bari kunsubiza inyuma maze ninumvikane? Na nibaje uyu munsi ndibaza cyane icyo twabaga turimo guhanganira n'abagenzi banjye, ariko naje gusanga ari ubuturage bwo kurwanira abafana. Ati ndatekereza umuhanzi Diamond Platnumz. Ati ndatekereza ibibazo byari byamubanye byinshi na warangije aratekereza. Ati ndatekereza. Ati ndongera ndatekereza ese yo Steve Kanumba aza kuba hari muzima? Ese izi filime zacu ziba ziri ku ruhe rwego? Kongera nkibaza ni se kuki tutagera mu gikombe cy'isi? Ese ikibazo ni ikipe cyangwa n'ubuyobozi budakwiye? Bimwe mu bitekerezo byiza ushobora kuzana ushobora gusanga byoroshye. Ese umusaza nyanga aramusahari marume anko yabona amahirwe? Hari igihe njye nibwira ko nakuranye na Sepetu, ariko kugeza uyu munsi ntabwo nzi gukura icyo ari cyo ndetse no gutera imbere. Ati ndongera nibaza ese igihe nimfa Wasafi nayo izahita irangira? Ati ntabwo nzi niba ari uburwayi cyangwa se niba ari impanuka nzahura nayo. Haza kwibaza umuntu uzahanagura amarira mama Dangote. Sinzi nanone indirimbo zanjye nabo bazajya bazibuka. Ati njye ntekereza kenshi byaranshobeye. Ati nabonye yuko nirindaga gushinja abandi kuko nari nzi ko ibyo nari mu bwari uburiganya. Umuhanzi Diamond Platnumz. Ati ndatekereza. Ati ndatekereza. Bagenzi namwe mujye mufata akanya mutekereze ariko ibyo wakoze cyangwa se ibyo urimo. Umuhanzi ati ndatekereza. Umuhanzi Diamond Platnumz. Niba utari wakora subscribe ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku munsi. Akarimbo nakabatuye bagenzi.